ntabwo bageze mu izamu ryacu twabonye ama occasion menshi ariko malheureusement finition biracyari kibazo na partnership y'abakinyi kuko benshi muri attaque nibasha mu buryo muri deuxième partie twagerageje gukosora iyo finition tsinze match kandi ubu ngubu imaze kuba 6-5 match tudatsindwa igitego clean sheet ni byiza kuri twebwe umukino waravuze ko ari atari muri 18 akora umwitozo umwe wejo uhise umushyira muri squad wabonye ari fit byagenze bite nibyo ngibyo kuri entraînement ya nyuma yangaragaje ko ari umukinnyi ushobora kuzadufasha kuri iyi match nahise mfata decision yo kuvanamo umukinnyi umwe kugira ngo muhe chance yo gukina nibura 15-20 minutes nizo nari nateganyije ariko Sidibe yagize imvune muri première partie mba oblige gukinisha hari kugira ngo aduhe umusaruro mwiza simbuza Imran ugashyiramo Danyogo nyumukaza no gukura munsi ugira ugashyiramo Mira fanyuma yo kubona igitego ubwo bitekereza gute byagendanaga n'uburyo bw'umukino ya kuko muri deuxième partie nabonaga ko kuri match y'inare sinshobora gutangiza sugira na Danyogo bose icyarimwe kuko fitness match nabwo bari bafite iri hejuru nagerageje kugira ngo nkinishe Yannick ufite ama movement menshi imbere ariko muri deuxième partie nabonye ko finition ari kibazo ifareye ko mfata risque yo kinisha bose ko ari batatu kugira ngo dutsinde après yo kubona igitego nagerageje kugira ngo ndebe kuko ama décalage yamaze kuba menshi agati muri Bugesera nagerageje kugira ngo shiremo Mirafa kugira ngo dushobora gufunga neza mu hagati coach ubushize mu mukino w'ikikombe cy'igihugu mwari mwakinishije Sotel na Elve uyu munsi nabonye Sotel muri stade no guhindura ntago wameze neza ijana ku ijana ku buryo championa wenda wamugirira icyizere oya si question y'icyizere afite icyizere cyanjye ijana ku ijana nuko iyi match biragendana na tactique ya match kuko Samuel n'umukinnyi uri mwiza cyane kuri situation za 1 contre 1 no kuri vitesse nari nzi point fort za Chabalala cyangwa se Sina Jerome niyo mpamvu nafashe risque yo gushyiramo Samuel kuko nari nzi yuko ari buduha umusaruro mwiza nako byagenze Sotel aracyari umukinnyi mwiza kandi kuri match yo kuwa gatatu muzamubona kacha sinzi niba nawe ubuzana bamwe mu bandi batoza iki kibuga nawe ubona hari igihe kigira uruhare mu gutuma umupira utagenda wa kibuga iyi bien sûr ariko dufite chance kuko tumaze igihe twitoreza kuri iki kibuga niyo chance twagize kugira ngo tugerageze kugira ngo dukine neza ariko iyi terrain synthétique iratandukanye ni Nyamirambo umupira ntabwo ugenda neza gukina muri vitesse cyane cyane muri circulation de balle ikibuga ntabwo kimeze neza murakoze nawe ni match mutakaje mubonye bya file nabwo buriya ibyo twaba tumubakore bakore twakinye erere yabaye nuko twarangaye gatoya biye yaba mu mpira ariko kuri twebwe gusindwa na ekipe nkiyi ntabwo twavuze ko twashaka gusindwa oya kushina na ekipe ni ifite avantage nyinshi ntabwo ifite ubushobozi bwinshi ariko ifite avantage nyinshi ntabwo ari bibi ubwo turabyibagiwe turimo kureba imbere match ya Mercredi ushatse kuvuga iki coach oya nta bindi nshatse kuvuga uvuga ko ifite avantage nyinshi iyindi ifite ava yes abafana oya abakinyi beza yes ni ikipe ya Rayon Sports watoje uyigiramo ibihe byiza utwara ibikombe bibiri harimo igikombe cy'amahoro kimwe ifite mu myaka nka 15 ishize gura na Rayon Sports banza bari umukino uri special kuri wo hari gutsindwa ntabwo umuntu yavuga ko ubyishimiye kandi imikino maze guhura nayo akenshi ntabwo coach urabasha gutsinda Rayon Sports normal twakina Rayon Sports inshuro zingahe nimwe nta zindi nkiza muri n'ubwa mbere dukina na Rayon Sports nta n'amacha mikari twakina ntabwo ari bibi nuko dutsindiye mu rugo gusa nicyo kimbabaje buriya gutsindwa na Rayon Sports utsindiye hanze na kibazo ariko gutsindwa mu rugo twari twari tuyihaye intego yo kuafazari tubone inota rimwe buriya niko amanota twayatakaje tubabaye ariko ntabwo bibura ko tuprepara match ikurikira ubwo tuyibagiwe match ya Rayon Sports ahubwo iduhaye visage ingene tuzakina Mercredi petete nari kuvuga tuzakina gutya ubu ndabihinduye tuzakina gutya turebe ko twakora visa match iri imbere coach duha update kuri umunyezamu Rihungu ntitwigeze tumubona abanza mu izamu byaba byagenze iwanje umuntu adahari ntabwo ahari ntabwo nsubira inyuma coach ufite match ikomeye na Mukura ubutari watsinzwe ibitego bibiri kuri kimwe igikombe cy'amahoro Bugesera ivuga yuko igikeneye cyangwa agira kuri hashoboka kwa gatatu turaza kubigenza gute urabona ikipe yashobora gukuramo Mukura byose birashoboka ishobora kudukuramo ko tushobora kuyikuramo tugiye gukora imbaraga tuyikuremo kuko tuzaba turi mu rugo urumva tuzaba iri match ikomeye kuko
bafite avantage kuri twebwe kuko uzakina ufite kwanza nubwo bagutsinze kimwe ifo gutsinda bitatu ifo ko udefenda kandi ukataka urumva ariko tushobora gutsinda natwe nije tujye gushakisha tukore turebe ko twabigeraho match ya mbere ya Patrick ubonye ute mu kibuga ntabwo nkomanta kuri umukinyi umwe giye mu masudi ntabwo yiba namubuje n'uyu mugardie umuntu yakinye ibyashoboye ubwo nimba yavuyemo ubundi akaza ni uko tukashaka gusimbura turebe ko bazana indi zimbaraga nshasha